Tariki ya 11 Werurwe 1911 yavutse nk'abandi bana abyarwa na Kankazi Kambanza Bigwi waje kuba Radegonde amaze kubatizwa ndetse abanyiramavugo umuhungu we amaze kwima ingoma yavutse ari igikomangoma kuko se Musinga yari umwami w'u Rwanda Musinga mwene Rwabugiri rwa Rwogera rwa Gahindiro Kamibambwe Sentabyo bamwise izina rya Rudahigwa wagira ngo bari babizi koko izina ryaje kuba muntu babyirukanye nawe bahamya ubwenge umurava ubushishozi bwamurangaga guhera mu buto bwe ku myaka 8 yatangiye ishuri kuko abakoloni bari baramaze gushinga amashuri mu Rwanda yagaragaje ubuhanga budasanzwe mu myigire bituma guhera icyo gihe abantu baratangiye kumufata nk'umuntu udasanzwe ndetse byamuhaye igikundiro ku mumisiyoneri Musenyeri Leo Class wamukunze cyane atangira kumwiyegereza ingoma y'umwami Musinga muri icyo gihe ntigeze yumvikana n'abakoloni kugeza ubwo itariki 12 ugushyingo 1931 yamenyeshejwe ko agiye gucirwa ishyanga nyuma y'iminsi ibiri babimumenyesheje babishyize mu bikorwa ahaguruka inyanza acirwa ikamembe aho yise ishyanga inyuma y'ishyamba ni mu birometero birenze 200 uvuye inyanza kumurwa nyuma y'iminsi ibiri nanone aciwe ku itariki ya 16 ugushyingo 1931 himitswe Rudahigwa ahabwa izina rya Mutara wa gatatu aba Mutara wa gatatu kuko hari harabayeho ba Mutara babiri bamubanjirije barimo Mutara wa mbere Semugeshi mwene Ruganzu Ndori ndetse na Mutara wa kabiri Rwogera mwene Yuhi Gahindiro ingoma ya Mutara Rudahigwa yaranzwe n'ibintu byinshi bidasanzwe yewe mu bihe bidasanzwe ariko nawe agafata ibyemezo bidasanzwe kuko nawe yari umwami udasanzwe yari umuntu koko nako wa mugani w'umusizi Semidogoro ati umwami si umuntu ahubwo ni umwami Rudahigwa rero yari umwami udasanzwe mu gihagararo mu mivugire ndetse no mu migirire Mutara wa gatatu Rudahigwa yashyizwe mu cyiciro cy'intwari zimena turabasuhuje mwese abakurikiye televiziyo y'u Rwanda ikaze aho muherereye hose mu bice byose by'u Rwanda ndetse n'abadukurikira televiziyo y'u Rwanda aho ibasha kugera hose ku isi tubahaye ikaze mu kiganiro umurage ikiganiro umurage cy'uyu munsi aho tugiye kuganira ku mwami Mutara Rudahigwa umwami Mutara Rudahigwa wayoboye mu bihe bidasanzwe agafata ibyemezo bidasanzwe ngende ntazinda Marcel nk'uko mumaze kubimenyera ndetse ikivugo cyanjye nk'abimfizi itere ntambara amacumu ya ruhata ndekwe wakamatiye umukore ku mugambo ngo bukansanza wangu Rwanda basizoye abazi umuheto wanjye bamenya bakancuza cyane bati mbe mbanza mu myambi ya rugomwe umugabo uvuye mu rugina mu magara y'umugabo amagana y'ababisha bagakura ibirenge bakiruka bagahunga urugamba ariko nk'abahumuriza nimuhumure naje rubungo rumenere ingabo n'ingoga naje yange ingabo n'ikungi ngayo nguko naje rero nanone mu kiganiro umurage naje ngo tuganire ku mugabo ku mwami ku muntu udasanzwe wabaye mu Rwanda imyaka ishize ari myinshi ariko ubutwari bwe iyo tubivuga kuri uyu munsi tubibona nkaho byatugize abo turi bo tubibona nkaho byaremye u Rwanda mu gihe cye ndetse n'uyu munsi tukabigendera ntago ndi genyine muri studio ahubwo ndi kumwe n'abatumirwa nge ndamuvuga nk'uwamusomye mu bitabo ndamuvuga nk'uwamwumvanye abakuru ariko muri studio ndi kumwe n'ababyeyi bamuzi bamubonesheje amaso bakamwumvisha amatwi uyu munsi tugira umugisha kuba bakiriho ngo bamutubwire bamudutamike tumumenye ndetse abo bizakundira bazijye kugenda nk'uko yagendaga ntibyoroshye ariko birashoboka kuko yari umwami w'intwari kandi intwari ntizihera n'ubu havuka izindi dufite Mutara Rudahigwa wo kwigiraho mere ibumoso bwanjye ndi kumwe n'umubyeyi Nyiranyamibwa Suzana abenshi muramuzi mumuzi mu ndirimbo nyinshi zitandukanye mumuzi nk'umusizi abenshi bigiraho nanjye ndimo kera nkigerageza ibisigo cyangwa se imivugo nagiye nkora
niwe nigiragaho cyase niwe niganaga. Turi kumwe kandi n'umubyeyi, umubyeyi Clotilde, umubyeyi w'inararibonye dukunda kandi twubaha wadutoje. Ni umutoza w'intore abenshi mukurikiye televiziyo Rwanda mwaciye imbere ye. Yarabaremye abatamika u Rwanda, abakundisha umuco wacu. Uyu munsi turi kumwe nawe muri studio, turaza gufatanya kuganira ku mwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Turi kumwe kandi n'umusaza twasuye, umusaza Gahene Gaspar, ni umusaza w'imyaka itari mike kuko ikubye yanjye kenshi. Twamusanze mu rugo, nawe turaganira, nawe turaza kubana muri iki kiganiro, tuze kumva icyo avuga kuri uyu mwami wabayeho mu bihe bidasanzwe. Ikiganiro ni umurage, ahasigaye ntihagire ujya kuri ya televiziyo, muze twige aya mateka, twige ubu butwari, kandi nitumara kubyiga tuzabyigane. Reka mpere ku mubyeyi Clotilde. Kenshi ababyeyi kubavuga mu mazina, kera bajyaga batubwira ngo nta mwana uvuga umubyeyi mu izina, aze no kumbura ukuntu mu kiganiro nzajya mbigenza nahuye n'ababyeyi nk'aba ngaba nubaha, ariko turamwakiriye. Nagira ngo abanze atubwire Rudahigwa mbere nk'umuntu ataraba umwami nk'uko uyu musizi Semidogoro yabivuze, ariko umuduhera ari umwana, umuduhera igihe wamumenyeye, umutubwire twumve amabyiruka y'uko yabyirutse. Murakoze. Rudahigwa ataraba Mutara, amavuko ye mwayavuze, abaganiriye nawe bavuga ko ngo akiri muto umubyeyi we yakundaga kumubaza buri gitondo uko abyutse ati se urumva ubyukanye migambi iki, urumva uyu munsi uri bumaze iki, akabimubwira umubyeyi akamukosora. Yajya kugira aho aza umubyeyi we yabona hari uwo bavuganye akamubaza turiya muntu mwavuganaga iki, yakubajije iki, wamusubije iki, akabimubwira undi akamubwira uko yagombaga kumusubiza cyangwa akabishima. Mu baganiriye nawe rero bavuga ko ibyo bintu byagezeho biramurambira iteka kumva umubyeyi amubaza ugiye uramutse utekereza iki, uyu munsi wawugeneye iki, atariko byarandemye byaramfashije, ibyinshi nagezeho mbikesha uko kuntu umubyeyi yabintoje. Rudahigwa rero mwavuze amavuko ye, abamubyara yavukiye I Nyanza koko, ageze ku kigero abandi bana bagiraho mu itorero, yagiye mu itorero ry'indengabaganizi, ariko baza gusanga ari benshi ndetse barutana cyane mu kigero, barema itorero rito ry'abatoya abato cyane ryitwa Imirimba. Rudahigwa rero yatangiriye mu iryo torero ry'Imirimba, bigeraho Ababiligi batangira amashuri, haza ishuri rya Leta ryashyirwagamo abana, urumva ni ry'Ababiligi, baritangiye bashyiramo abana b'abatware n'abandi bantu bafite uko bameze kuva kuri za nyigisho muzi za Musenyeri Class agira ati bariya nibo bashoboye gutegeka. Batangiriye ku bantu bari abayobozi n'ubundi icyo gihe, nubwo atari bose, batangiye babagabanya bagira bamwe basiga, bavuga bati aba nibo bazakomerezaho, usanga ari byo bafite ubwenge butari ubwubonetse wese. Ndetse ubwo ntandukiriye gato ni naho guhengama kw'amateka y'u Rwanda byatangiriye. Rudahigwa rero ajya muri iryo shuri, Abanyarwanda umuzungu waritangiye bamwitaga Bwanakweri birafata, bati ni kwa Bwanakweri. Rudahigwa yigana n'abandi ab'umuhanga, ab'umwana ubona ko afite ubwenge biturutse mu mpano y'indi mana yamuhaye, ariko n'ubwo burere yagize. Kera bigaga imyaka itanu gusa. Rudahigwa rero yarirangije ari umuhanga, abiganye nawe babivuga ko yabaye umwami akiri muto, uko babonaga abana nawe ibyo yabarushaga, uko yabonaga kare ikintu abandi batabona
akanareba kure ibyo ngo ni ibintu yatangiye ari mu butobwe Rutayuko rero yarangije ishuri abasungu bimaze kugaragara ko batumvikana na Musinga kuko baje bahindura ibintu byose byo murabizi simbitindaho bikabangamira Musinga cyane ko mu nshingano z'umwami Yuhi haba harimo no kukomera ku kuyoboka amana ry'abanyarwanda mwiza ry'abazungu rero bari kumwe n'abapadiri icyambere babanje no guhindura n'imyumvire y'abanyarwanda ku byerekeye iyoboka amana ibyo bintu Musinga yabihagaze uko ashoboye kose ari navyo yasize Rutayugaro yarangije ishuri abibona ko Musinga atameranye neza nabo bategetsi bashya b'u Rwanda ahambere agaragariza ubutwari nuko atatinye areba uburyo batoteza se areba mananiza menshi bamushyiraho abandi bagiye gukorera leta bakora hige no hino mu gikarane we yaje gukorera se abo mukarane we aramufasha cyane bigira igihe rero bikomera nk'uko mubizi mu mateka Musinga abazungu bashaka kumukuraho ariko barabaririza binjira cyane muri rubanda hari ababegereye bari batangiye kujya babegera hari n'abandi babegeraga biturutse mu idini abazungu babaririza cyane amateka y'u Rwanda baza kumenya ko abanyarwanda n'umwami nta kibatandukanye gukura umwami mu gihugu umunyarwanda yakwiyumvamo ko nta bunyarwanda bwe nta gihugu atariho nawe bagiye bagerageza abo abantu babona ko baborohera bazakorana ariko badahereye kubafata ubutegetsi kuko basanze ubuzima bw'abanyarwanda bwabanje kubakomerera cyane bagashaka abo banyuraho ntabwo bahereye ko batekereza gushyiraho umwana wa Musinga cyangwa Rudahigubwe oya babanje kubaririza ariko abo babaza bose banabifashijwe n'abapadiri bakababwira ko nta Rwanda rutagira umwami ntibarwumvaga kuko rwari rutarabaho baza rero kugerageza nk'uko mubizi leta yari ifatanije na Kiliziya cyane Musenyeri Class yamukomeyeho kuko yakomeje kumwitegereza asanga ari umwana uzaba umugabo ukomeye abariwe rero bemeza gushyiraho hari abantu baza bibaza ngo wede yahemukiye se yemeye icyo ko asimbura se kandi bazize akarengane ntabwo ari byo Rudahigwa yabwiye se yarabimumenyesheje ati dore ibyo bambwira Musinga n'igihe yari Kamembe yaramusuraga kenshi agenda ku pikipiki Musinga yabwiye Rudahigwa ati wikwanga bariya abantu ntituzi ikibagenza jyewe nabagaragarije ko ndabumva tutajyana ariko kubera u Rwanda bagendere buhoro ureke bakwimike urebe aho barujyana wowe wibakomerera bwangu nkanje bemerere ariko turebe ntiduhana abanyarwanda ntiduhana igihugu ngo kuko Rudahigwa yemeye kuba umwami yarabifitanyeho inama na se Rudahigwa rero nk'uko babivuze bamaze kukuraho se barehe ko bamwe bamwimika byari ukwigerezaho n'uwakeka ko yageze akantu ko gukunda ubwami guharara kuba umuntu w'icyubahiro ntabwo byashobokaga kuko bari babonye uko uwa mbere avuyeho ariko we kwa gukomera ku Rwanda za nama za se yaremeye reka mbagendere buhoro nk'uko abimbwira ndeba aho barwerekeza mu ntangiriro Rutahigwa yabeye abazungu araborohera koko bamubwira ibyo batekereza baramutinyuka bamwigisha iby'idini arabyemera kuko yabonaga ntacyo bitwaye igihugu mbega araborohera kugira ngo nawe abanze areba aho baganisha baramwigisha mu idini aremera arabatizwa ndetse n'umubyeyi we ubwo batangira kumva bamwizeye rwose bavuga bati turamushyikiriye kandi ubwo biturutse ibwami bizakwira rubanda bari bamaze kumva n'umugani
binjiye mu banyarwanda cyane batumwe ruturutse ibukuru kwira hose banaboneraho kumenya itandukanire n'ibyo bakoze Buganda bahereye kuri rubanda no kubana bato birakaza umwami batireho kubera ibyo noneho reka duturuki bukuru ngo kuko batangiye rero bigisha umwami n'abatware rutahigwa yabagendeye buhoro ariko nawe agenda areba aho bamwerekeza ikintu cya mbere yatangiriyeho n'urukiko urukiko rw'umwami abazungu baje bagiye bakuraho icy'ubuyobozi bwose bwa kinyarwanda bwariho ariko bageze ku rukiko birabashobera basanga ntacyo barukemanga basanga n'imanza z'abanyarwanda batamenya kuzinjiramo urwo rubanza rurakomera ruba mu maboko y'umwami no mu mirimo yakoraga akagira umunsi umwe mu cyumweru yo kurusura no kureba uko imanza zimeze inyinshi akazicira yasanga hari abafite intege nkeya batashoboye kuhaza ariko yarumvise ibibazo byabo agahaguruka akabishyira mu giturage atangira cyo kugenda yumva abanyarwanda abashakira uburyo bwo gukomera urwo rukiko rero rwageze muri 59 rukiriho rugikora rwemewe ntacyo umuzungu yarukoraho kuko ntacyo yumvaga yabishoboraho icyo aragikora nyuma yakurikijeho ingendo zo mu bihugu duturanye agenda dushakira amaboko ubwo mu Rwanda mu bintu abazungu badukanye bitari bisanzwe no gukubita abantu ikiboko ndetse bakabakuraho imyenda ibyo bintu byababaje abanyarwanda benshi bahungira mu bihugu bidukikije cyane nk'i Buganda bagasuhuka bakajya gushaka ibibatunga bakigumirayo ariko imibereho yabo ikabanza kubagora rutahigwa yarabibonye arahaguruka ajya kubonana n'umwami kabaka i Buganda ndetse amusaba ubutaka atuzaho abanyarwanda baracyariho bitwa abadahemuka barazwi bene Mutara aragije no mu nzira aho banyura kuri uriya muhanda uzimbarara baze Buganda hari amazu n'ubakiriho yubatse ku giti cye yo kujya acumbikira abantu kuko baragendaga bakabura aho baruhukira hakabwo mu ishyamba inyamaswa zikabarya yubaka ayo mazu atangira kugenda areba ibigoye abanyarwanda byinshi agenda bigabanya abigabanya abazungu baramwizeye mu 1948 bamwemerera kujya mu Bubiligi arabusura agenda afite ibimujyanye ashaka kumenya yagarutse hari bimwe yatinyutse amaze kureba hirya no hino ngo ijisho rya mukuru yagarutse arwanya cyane akarengane kari kadutse kadasanzwe ko gukubitwa icyo kiboko ko guhinga ibyitwa gashiku ibintu bazungu bagenaga mu gahinga kenshi bigahinga n'ikawa n'icyayi ibintu bijya hirya bidatunze abanyarwanda ibintu by'ubureti byabyitaga imirimo y'uburetwa ibyo yahereye ko abikuraho ariko uko yari yaroroheye abazungu nabo hari icyo yavugaga bakacyumva bakamwemerera kugikuraho bigera igihe akuraho n'ubuhake yabonaga ari kimwe mu bintu bibangamiye abanyarwanda kandi abazungu bagenda bashingiraho kuzagira uko biba ikirego ni koko yategetse abantu nabashebuja kugabana inka bafite kuva ubwo umuntu agakora ahemba nta ugikorera ubugaragu ibyo byaruhuye abanyarwanda cyane tegwa yari umuntu ureba kure yarakomeje akajya abona ibibangamye cyane cyane nk'uburezi basungu baraje uburezi bw'u Rwanda bwari amatorero yatozaga abanyarwanda kuba abantu kugendera mu bumwe n'ubupfura bwabo ibyo by'indangagaciro n'iby'ikindi kiganiro ibyo byatumye abazungu bibaza kuki abanyarwanda bameze kimwe kuki babona ibintu ku buryo bumwe kuki bagendana muri byose basanga ari ubwo buryo bw'uburezi bafite
babihindura vuba nico kintu cyambere babanje gusenya mu Rwanda ndetse n'abakuru b'itorero barimo umutware Gashamura wari mukuru w'itorero mu gihugu hose baramuciye ibyo bintu byatumye abanyarwanda bagwa mu kantu ariko Rudahigwa arabyorohera amashuri araza abigendera buhoro icyo yakoraga yasuraga amashuri yose natwe twarabisanze agenda mu mashuri hose arebe kwemeza nibwo atangiye gushakisha abapadri b'abajezuite batari b'abapere burabambara gishapure abato ntimubazi atangira gushaka icyaruta ishuri rikuru mu Rwanda ryari ririya rya groupe scolaire ya Sida uni butari ihuye ariko uko bigaga bagiraga uburyo barobanura abana bose ntibigaga kimwe habagaho amashuri y'abana babatware nka section administrative yagibwagamo n'umwana w'umutware gusa mbega habagaho section za rubanda nabo bake ibindi bikigamo umwana kuko bazise ibyo bintu byababaje Rudahigwa nibwo yatangiye gushaka ishuri gukora college ngo abana batangire imanite basabeho ntabwo bajyaga kubimwemerera yakoresheje amafaranga y'ubwite ashinga ikigega cyitwaga Fomutara gikoresha amafaranga ye wenyine ishuri araritegura ibintu byose yiyemeje kuzabikora ku giti cye kandi noneho abagize Imana abonye umwepiske uko amashuri yaragizwe na Kiliziya Gatolika abonabonye umwepiskopi w'umunyarwanda bashobora kumvikana mu buryo gushyira abana mu mashuri batarebye ngo ni mwene nde batarebye ngo akomoka hehe atangira bareba gusa amanota afite ibyo nabyo abazungu barabibonye ko hari icyo agiye kubavugurusaho yari yaryubatse hari yigatagara hafi y'Inyanza yubatse ishuri ryakoreje hari ahandi hateganirijwe university iryo shuri bagize batya batereka hagiye kuzaba gusumbana kw'abarundi n'abanyarwanda kandi icyo gihe bose bari bakiri mu maboko y'ababirigi bisa nk'aho ari igihugu kimwe Congo Belge Rwanda Burundi ishuri barari mwaka barijyana i Bujumbura ngo rije hagati y'u Rwanda n'abarundi abana bose bo haje habavamo abe Burundi n'ababanyarwanda urumva ni igice kinini cyari cy'u Rwanda cyaguye musivye ko n'abarundi ari abavandimwe bacu ibyo ntabwo byateye ikibazo kinini ugasanga Rudahigwa arita cyane ku burere bw'abana n'icyo kigega yakoze cyarihiye abana benshi batajyaga gushobora kuhiga nibwo abana benshi batangiye kwiga kujya mu mashuri yisumbuye atari seminari gusa kuko wabonaga nk'abana bafite amanota menshi babajyana mu seminari Astrida naho hakajya bene ndi abandi hakajyamo bake cyane biga nka agronomi by'ubuhinzi kandi nabwo ntibabyigaga ngo nibagere iwabo bazahinga bazerekana uburyo bushya bwo guhinga bamaraga kwiga ibyo bakajya mu biro kuba abasekereteri b'abazungu ugasanga nta biga kijya kibungura giteza imbere imibereho bari basanganywe zose byari ugukora abafasha kugira ngo bagire babafashe na nyuma yaho byagiye bigaragara ko babaga bafite amadiplome akomeye kuko nk'abagiye bakomereza mu Bubiligi tuvuge nk'abize administration nk'abize medicine bagiye bagera bagasanga bararengeje ibikwiranye na diplome bafite bigaragara ko Ababiligi babigishaga ibyo kugira ngo babakorere ntibahembwe ibijyanye n'ubushobozi bafite ibyo rero yarakomeje arabirwanirira ni byinshi ntabwo yarebye icyo ari cyo cyose kibanga mu Munyarwanda yarakigerageje uko ashoboye kose ikindi namuvugaho ni uko yakundaga ibintu bya siporo kwegeranya abana gukora ikintu gituma umunyarwanda adahora mu mutwe bireze abona ibibi gusa ibyo nabyo akabyitaho ku byerekeye uburezi no kugenda areba ubuzima bw'abanyarwanda yenda yari yarashyizeho n'ikipe y'umupira w'amaguru turaza kubigarukaho reka umubyeyi Suzana nawe
abyiruka cyangwa se akura yasanze Mutara Rudahigwa ari ibigwi ari uko avugwa ari uko yamubonaga nawe twagira ngo amutubwireho uko yamubwiwe ndetse nuko nawe yamwiboneye n'amaso urakoze kuvuga Mutara teretse umuntu amazi iminsi ya nindi yewe nagize amahirwe yo kumumenya ndi muto bwa mbere mubona amaso ku yandi gutya ngomba kuba nari mfite nk'imyaka 8-9 gutyo njyanye na papa umbyara papa yari afite abantu navuga ni nk'ingabo yari afite itorero ry'ingabo haba habaye ibirori Nyanza bakajyayo abo bantu bitwaga bambara nkota icyo gihe njyana na papa nibwo nabonye Mutara imbere yanjye yewe arananandamutsa kumva umwami aguhaye ibiganza ndasimbuka numva nishimye nuko nibwo namubonye bwa mbere mbona ari kumwe n'umwamikazi n'umugabekazi n'abandi bikomangomakazi byari aho mbona ababyinnyi baho abo bitaga baterambabazi bari abagore babona bamajigija n'abakobwa bitwaga abagororangingo n'abana batoya abo bitaga bene nyiringoma n'abavuzi b'ingoma rero biru ibintu biryoshye ibintu mbega naratwawe nibwo bwa mbere nabonye Mutara icyo gihe twahise dutaha ibirori birangiye noneho nongera kumubona ngiye muri secondaire Nyanza niho nize akajya aza mu kigo twigagamo icyo gihe hari ishuri ryitwaga ecole menagerie ry'abakobwa umwaka washira akaza gutanga amadiplome nibwo nongeye kugira amahirwe yo kumubona abangaba yazaga kubaha diplome kuko twebwe twatangiye menageri yarabuyeho baraharaje barahinduye ukabona ari umuntu yageraga mu bana akaba nk'umwana akaza akadukinisha akatera basket ukumva umwibonamo ntugire bya biri byo kuvuga ngo munyacyubahiro yatinyiwe ya agasa nk'aho abashotora kugira ngo mukine nagize n'amahirwe yo kumubona mu Rukari ko twajyaga dutembera tukajyayo tukajyana n'ababikira batureraga tukicara bakaduha amata yaba agiye gusohoka nkeka ko ubwo yabaga agiye mu mirimo ye ntashobore kugenda atabanje kuza kutuvugisha ngo adukinishe hanyuma agasohoka akagenda yari umuntu udasanzwe wicisha bugufi umuntu abantu bose ubona bibonamo yabona abantu ukabona afite urugwiro hanyuma byakurikiyeho namubonye ndi muto u Rwanda rukiri u Rwanda rumeze neza nongera kumubona ari hafi gutanga kuko ubwo muri 5-9 nyine byabaye turi muri vakansi ba Mutara ntitwongeye kumuca iryera amateka murayazi ariko yari nk'uko umubyeyi Clotilde yabivuze yari bene wa muntu ushaka ko yabonaga u Rwanda ubona aho mariye gukura niho nabibonye ubundi nari umwana nkabona ko ibyo akora ni ibintu by'umwami ni ibintu by'umutegetsi ariko iyo wabonye ikintu uri umwana ayo mashusho n'ibyo wabonye bikongera bikagaruka mu mutwe niho ubona ko ibintu ubibona neza ukavuga mbega burya muntu yari ameze atya natya navuga ko yewe ukuntu namubonaga aho mariye gukura kubona ibyo yagiye acamo tante umubyeyi yabivuze uko yagiye i Burayi ukuntu abazungu bakomeje kumugora no kumuvuna ariko ukabona ntapfukamye ngo atere ibi
ngo atinye ngo avuge ngo ibyo bitagandi yo bwana kera oya ntabwo yanigana yani ntabwo yari umuntu uniganwe ijambo kandi murabizi nacyo yazize ntawamuvuga ngo murangize ibya rudahigwa ati ntawamuvuga ngo murangize ibya rudahigwa amwongereraho rudahigwa ku giti cyanjye muzi aza mu mashuri yasuraga amashuri hose iryo ry'i Nyanza ryo ryari nk'icyegera muzi aza ku iteka ku wa gatanu yazaga mu ishuri kutuganirira akatubwira ko tutazaba abagore nka ba mama atubu mujye mumenya ko umunsi ugitana n'ibyawo ugacyahaza ikindi namwe rero ubu ni mu Rwanda ruteze amaso nk'ababyeyi nta muzarukorera mufatanije nabo muri kumwe ntimwibonemo ko muzaba abagore nka kwa kundi mubona abanyoko muzaruhagurukira muzajyoma ibyo tubona uyu munsi yabitubwiraga icyo gihe murumva yatubwiye byinshi twari tumuzi bihagije kuko buri cyumweru yaradusuraga akaduha nk'amasaha abiri yo kuganirana no kumubaza ibyo tutumva akandi kantu wenda navuga ka yarushije nk'abandi ku by'urukundo rw'igihugu muri 1958 mu Bubiligi habaye exposition y'isi Montreal y'imikino gakondo y'ibihugu byose urumva rero Ababiligi bari bafite utu duhugu twabo nyine Congo Belgique Rwanda Burundi cyari igihugu cyabo babateguje rero ko bazajya gukinayo yateguje intore bageze igihe kirekire cyo kuzitegura bamaze kwemeza umubare uzagenda barabaturage cyane murabona u Rwanda rwo muri 1950 na Rudahigwa yamenye kufata abo batowe abazana muri iryo shuri abwira ababikira ati mubatekere muze mubatekera nk'ukwezi kose mutegura nk'abategurira umunsi mukuru bya bindi bigira amasahani agerekeranye ibirahuri byinshi yateganyaga ko bagiye kujya mu gihugu batazi bagiye kwifata uko icyo gihugu kimeze kandi hagati y'amahanga kuko Brussels yose yari yabaye amacumbi batangira kwiga kuri shikiyiko mu kinyarwanda uko icyo gihe byari bimeze mwe ntimwabimenya ariko nta makanya nta biyiko byabagaho atangira kubereka ibyo barisha isupu uko barisha ibyo makanya uko bafata icyuma ibirahuri ikinywa divayi kikaba ikinywa amazi kikaba hariya ikinywa byeri kikaba akavuga ati igihe bazabazanira icyo munywa nta rurimi muzaba mufite rwumvikana n'urwabo ariko muzerekana ikirahuri bamenye icyo ushaka ibyo bintu akabiteganya arangije asaba ababikira ko bajya muri dortoir bakararaho uko bazatereko pari hariya ibyo byose bitabaga mu Rwanda icyo gihe byose yanga ko bazagahika bageze hanze bigera igihe aja bamaze kubimenyera abajyana mu Rwanda hari amahoteli abiri ku Butare iriya Foko no ku Gisenyi hajimye yabajyanye Astrid niko yitwaga yumvikana n'umuzungu nyiri iyo hoteli ngo abashyire muri hoteli bijya uko baryama uko babigenza igikorwa cyose ahandi barabitoye kuko yabahagararagaho ndetse nashatse gukubagana kamukubita agake kamucyaha yagendanaga nabo byageze igihe bigeze Brussels nko mu minsi ibiri itatu hari benshi bari bamaze gusezerera uko umujyi umeze ntabwo twakwihanganira kugera igihe muzakinira barabagarura ariko iteka bageraga mu hoteli aho abanyarwanda bacumbitse bigatangaza amahanga yose bariya bantu n'abirabura bahe isuku imyifatire yabo mbega uko ubugisirimu kimeze uyu munsi bagiye babizi icyo kintu cyamuteye ishema baratangaye abajyanye nawe wa nyuma yapfuye ejo bundi ariko bose bavuze uko babwiraga bati harimo abavuga igifaransa ibyo ari byo byose ntabwo iki gihugu gikwiye gutegekwa n'Ububiligi kuko barakirusha
amajyambere urabona aba atari abantu bategekwa n'umubiriki bafite ikinyabupfura bafite imyitwarire bafite uko bimeze ubona ko bisumbye ababiriki bo mu ipori nabo babyibonera nabo babyibonera icyo kiri mu byakajije ababiriki kurakara no kushaka uko bamukuraho kuko yahagiriye amanota cyane ahesha u Rwanda icyubahiro n'ishimo nimi nubwo no mu mikino babaye bakabiri kubatakihwe nibo baba abarusi nibo babaye aba mbere intore z'u Rwanda zibiza kabiri mu mikino y'isi ariko icya mbere cyatumye bubahwa niyo myifatire bagize nta wundi chef de l'etat wabitekerejeho barebye imikino gusa ariko ntibarebye sejuru uko bazaba bifata ibyo byose ni urukundo n'ukureba kure nuko umuhanga mu bintu byose nibyerekana ko Rudahigwa yari umuntu udasanzwe ndetse agafata ibyemezo mu bihe bitari bisanzwe igihugu cyamaze kwinjirirwa n'abakoroni bashaka kubayobora uko bashaka bashaka kubatesha umuco wabo twaganiriye n'umusaza Gahene Gaspard avuga umwami nk'uwamubonye avuga umwami nk'uwatojwe nawe akamuvuga ibigwi akavuga uko yakundaga igihugu akavuga impinduka zabayeho mu gihe cye ugasanga koko yari umwami udasanzwe reka twakire umubyeyi musaza wavutse mu gihe 1935 twumva uko avuga umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa nitwa Gaspard Gahene hanyuma nkaba navukiye ahangaha yitwa Bwanacyambwe mu mwaka w'1935 mvukira kuri ya musozi mureba wo hakurya witwa Rubungu ariko mu ivuka ryanjye navuze mu bihe bibi navutse hari icyorezo kinka bitaga muryamo mu gifaransa bayita peste bovine ababiriki nta kuba batatwanze bajyaga bajya kuzana indwara bakayishyira mu gihugu bagira ngo inka zishire yitwaga trypanosomiasis kongorezi bwa mbere bayita rhodesienne inka zikarwara bamenya umuntu ufite inka kugira ngo bazimureho bakaza bagapima basanga hari imwe irwaye bakaba bari hamwe n'abasirikare b'abakongomani kuko twe ntitwageraga abasirikare twageraga abo bita abapolisi cyangwa babitaga ngo ni abapurugaji ni ukuvuga burigadi hari ubwo rero mvuka mu gihe kibi inka za data barazirasa zirashira zose Rudahigwa yavutse mu 1911 abyarwa na Yuhi Musinga Mutara Rudahigwa rero yarimye ariko abazungu batabyifuza babiterwa n'iki mu muco w'Abanyarwanda babwirwaga n'umuntu bashaka kwimika witwaga Rwabutogo Rwabutogo yari wa Kabare yari yaratoranywe na Rudahigwa ariko aza kuba umuntu w'abapadiri aranabatizwa ariko akaba intore yo kwa Musinga bati turakwimika ati ntibibaho ahubwo umwami ndamubabonera ababwira Mutara bati se Mutara none yaba afite amatara amatwara nk'aya se ati tuzamwigisha aramwigisha arabatizwa ngira ngo yabatijwe nko muri za 1929 simbyibuka neza hanyuma ariko ubwo yabatejwe atwara n'amarangara ari shefu mu gihugu cyase akaba n'umukarane we bati ubwo yarasanzwe twara turamugira umwami ariko natwemerera
kwazi igitini yacu kuko nicyo twapfuye ra musinga buryo musinga yazize kutayoka idini gaturika kuko ari abazungu bifashishije kugira ngo bashobore urwanda bacu umuco karande abo twita umuco wa gakondo arabarahira ati sinasenga imana yanyu ngundi kiyo nasanganye abambyaye n'igihugu nta kindi yazize udahigo rero yaje kwima bamaze guca se muri 31 ariko yo bamwe bigaragaye mu 32 ngo nari ntaravuka ariko nagarariye na data n'abandi kandi nakurikiye n'amateka kuko najyaga aho abandi bari sinari impiringi kandi twigaga n'amateka mu ishuri muri primaire twarayigaga hanyuma muri secondaire bakatwigisha amateka y'Ububiligi ariko tukagira n'abarimu b'Abanyarwanda barageze muri iryo shuri ryizaza yitwaga Ecole de Moniteur bigisha Ikinyarwanda bakigisha n'amateka bakatwigisha n'umuco w'Ikinyarwanda urumva rero ko nagiye mvuma henshi naho mbereyeho rero nkunda amateka ndafite n'ibitabo byinshi aho kugura icupa ngura igitabo ubwo rero udahuko muzi ntabwo yari umwami nk'abandi bami numvise Rudahigwa yari umuntu ufite ibintu akunda icya mbere yakundaga Abanyarwanda ndaguha ingero Rudahigwa yakunze Abanyarwanda ndi umwana mfite imyaka 11 yarwanyije inzara yitwa Ruzagayura abandi bakayita Rujukundi yogogoje u Rwanda Rudahigwa atanga ubushyo bw'inka bwo kubagira abantu bitaga ngo ni ingarisi Rudahigwa muzi ufite imyaka 11 yaje gutanga urugero mu bahinzi abantu bari bafite ibishanga byarasisibiranye abigisha guhinga ibijumba hanyuma ikindi cyayikerekanye ko akunda igihugu yaciye uburetwa uburetwa ni ugukora udahembwa udafite n'iposho abantu ndatanga urugero rw'ibyo nabonye ndi umwana abantu bakava mu Ruhengeri no ku Gisenyi baje gukora ikibuga cy'i Kanombe kandi haba malaria abonye bagiye gushira navuga ati mugumeyo bantu banjye mudashira nzagikoresha abahatuye urwo ni urukundo rw'igihugu Rudahigwa aca uburetwa atyo bikurikiranaho no guca imirimo bakoreraga abazungu yindi badahembwa ibyo byo gukora umuhanda byo gutanga ibiryo by'abazungu batembera mu misozi ati bafite amafaranga barahembwa ntibuzongere kuba kamere inka zanyu ngo mubahe amagi mubahe inkoko mubahe ibitoki mubahe ibyo barya n'ababoyi babo icyo ni akarengane kariho Rudahigwa yaciye ubuhake muri 1945 nari nzi ubwenge nari muri sogondere Rudahigwa yabaye intangamurugero mu mirimo yose ikiganiro ni umurage turimo turaganira ku mateka y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa wabaye umwami w'igitangaza wabaye umwami udasanzwe wafataga ibyemezo mu bihe bidasanzwe umubyeyi Muzehe Gahene ati yakundaga igihugu cyane yaciye ubuhake yazanye ubutabera mu buryo budasanzwe mu Rwanda yateje igihugu imbere ababyeyi bahoze batubwira uburyo yashyizeho ibigega byaba ari ibihunika imyaka ndetse n'ikigega cyiswe Fomutara cyarihiraga abantu yari umwami rero udasanzwe
kandi uyu munsi turamwigiraho byinshi mwanzi w'abantu ngo na masaha ubu turimo turagana ku musozo ariko nagira ngo nongere ngaruke ku babyeyi turi kumwe hano mwe mwagize amahirwe yo kwibonera umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ndagira ngo mu minota mike mutubwire icyo uyu munsi twamwigiraho umurage yadusigiye udakwiye no kuzacika mu banyarwanda ku buryo natwe tuzabitoza abazadukomokaho abazadukomokaho nako kazabitoza abazabakomokaho maze gakomeza kuba ka kagozi ka bugingo k'abanyarwanda kadashobora gucika twakira umubyeyi murakoze ni koko igihe cyo kuvuga Rudahigwa iteka kiba kigufi ariko ikintu namo babwiraho gikomeye usanga gihuje n'ijambo mwakomeje kuvuga ngo ni umwami udasanzwe ahantu yagaragarije ko ari umwami udasanzwe nuko yashoboye kubera kuba umwami w'abanyarwanda akabemeza ko bafite umwami kandi atari we ubundi umwami uretse no mu Rwanda n'ahandi ngira ngo nuko shebuja w'umwami yabaga ari imana gusa ibisiga ari w'abanyarwanda barebamo ko ari we uhagarariye imana muri bo Rudahigwa rero ntabwo yabaye umwami nk'aba yakurikiye kuko yari afite ba shebuja nka batanu u Rwanda rwari urwa Bodwe rwari urwa Babirigi hakabaho ministre w'ububanyi bwa Afurika hakabaho guverineri wa Congo Belgique Rwanda Burundi uriya general wabaga Leopoldville hakabaho rezida wa Rwanda Burundi hakaba na rezida w'u Rwanda Rudahigwa kazanyuma ntabwo yari afite ububasha umwami agomba ariko nta munyarwanda wamenye ko badafite umwami naho abera igitangaza yabaye yabereye abanyarwanda umwami nta bubasha bwa cyama afite ariko yarabakingirije aremera abari wubabara bari we witanga abanyarwanda bakomeza kumva bafite ubuhungiro bafite umwami aho ngaho niho abera umuntu udasanzwe yamenye kuba icyo atari cyo kandi ntiyakigiraho inenge kugera bizizi aho rero umva ko Rudahigwa aratwigisha byinshi aratwigisha urukundo aratwigisha ubutwari budasanzwe yari afite uburyo areba kure cyane akabona kare ikishoboka n'ikidashoboka yari afite ukwihangana gukabije n'ubudacogora bwa budaheranwa hagombye ngo yicwe u Rwanda umubiri yakora icyo ashaka mu Rwanda akiriho ntibyashobokaga ibyo rero urumva ko byari urukundo ubwitange budasanzwe icyo tumukuraho tumwibukiraho gituma atanibagirana nuko ukuntu yamenye gufata umwanya w'umuntu utari we akabera abanyarwanda arababera umwami atwikira u Rwanda rukibwira ko rufite umwami kandi atari we rwose aho yahabaye umuhanga cyane ibisigaye twabivuze ni urukundo ubutwari ishyaka rikabije cyane byifuza iteka ko umunyarwanda abanza yarabigaragaje niwe wa mbere watinyutse muri utu duhugu twa hafi bigeze mu myaka ya za 50 amaze kumenya ko hari abandi bagerageza gushaka ubwigenge mu gihugu yagerageje kumenyana na Nyerere wo mu Tanzania Kenya muri Kenyatta muri Kenya ba Kwame Nkrumah Lumumba we niwe wanamwizaniye rwose niwe wamuhaye igitekerezo atangira gushaka icyatuma avuga uko byagenda kose nitugira ubwigenge tuzaba dufite uburenganzira bwo gushaka igihugu kidufasha koko mu bintu bya technology technique ntabwo bari bagiraho intambwe batera ariko yari mu nzira zabyo twebwe tugendere ku muco wacu amajyambere azaza usanga asanga umunyarwanda ari wabone icyo gihe tuzihitiramo gushaka abatwigisha iby'amajyambere ariko tugihagaze dutya cyane cyane ubumwe bw'abanyarwanda mu byo yazize burimo yari umwami udasanzwe rero ayobora u Rwanda mu bihe bidasanzwe ariko aremera arabizira niyo mpamvu n'uyu munsi yo tumutaramye tumuvuga nk'intwari y'igihugu yabayeho umubyeyi Suzana nk'umuntu wabonye n'amaso yawe Rudahigwa
ukamwiyumvira akabasura muri mu ishuri abato uyu munsi barimo kumwumva mu mateka bamwigiraho iki ndumva umubyeyi amuvuzeho byinshi byinshi ndumva nta kintu kindi nakongeraho kirenze cyakora icyo nabwira abato b'ubu ngubu no kugira ngo ubutwari bwa Mutara no gukunda igihugu ubwitange bwe no gukunda abaturage no kutagira ubwoba kwemera kutavugirwamo icyo ngicyo urubyiruko rw'u Rwanda rukwiye kukigira kugifata nk'umuco utagomba gucika bakagendera kuri ibyo bigwibye byose kuko hariho benshi bata ubuzima bw'ubu ku rubyiruko buraruhije barirukanka hirya no hino bashaka ubuzima ntabwo byoroshye ariko bakashaka umwanya muto wo kugira ngo bajye babaza amateka ya Mutara kuko ni urugero rukomeye kuri bo nicyo navuga imbyino nkuru uruzaba narayumvise ndayikunda nsanga baririmbamo nkubito y'imanzi rudahigwa bavuga bati yamenye uruzaba ikiganiro umurage nkuko ababyeyi babivuze uvuze Mutara wa gatatu rudahigwa bwakwira bugacya iminsi ikaba myinshi nabwo ibigwi bye ntubirangize ndabashimiye ababyeyi twabanye ndamushimiye umubyeyi Suzana namwe mwakoze cyane ndamushimiye umubyeyi Clotilde imyaka ye rwose arihangana katugeraho tukaganira kugira ngo he kuzagira ubeshwa amateka yacu kandi dufite abakuru bayazi turabashimiye abari bakurikiye televiziyo y'u Rwanda ikiganiro ni umurage kandi amateka yacu tuzajya dukomeza dufatanye kuyiga tumara kuyiga ibikwiye tuzajya tubyigana turusheho kuba umunyarwanda ufite ahavoma mugire impagarikiye n'ubugingo ndabashimiye.